Amen, amen. Et que du Seigneur béré au Congolais et j'amour Guima. Amen, amen. Oui, t'es comme un chambre de Dieu. Alléluia. Toujours béré au Mouru et Mougoro. Alléluia. Coutira votre convi, j'amour Diao. Coutira vous que de t'es comme un truc de convi. Et puis t'es qui ressorti au Maron, on nous vit comme un mot. Ahougo, et puis oui, t'es comme un soc. Coutira mon couchac à power et pour Koroa. Coucouliman, tu es comme un bar. Alléluia. Yes, Christ, tu es comme un Et vous courez vitant à ce moment de gâche. Alléluia. Coucou Jean Bordiaoué. Harimim Baraga. Et Jean Bordiaoué, Dieu de Chakoum. Nous nous en disons Christ de Tussense. Amen. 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 Et quand vous voulez, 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 Nasoma mu izina rya Yesu. Uwiteka umva gutaka ku ijwi ryanjye. Umbabarire usubize. Amen. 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 Mu mwanya Yesu yatubwiye ngo nitubwire Imana. Tubwire Imana icyo kiri ku mutima wawe. Ikikubabaje. Mfite ikimbabaje, ufite ikikubabaje. Nta mwana w'umuntu ushobora kuba igisubizo kubikubabaje uretse Imana yonyine. Haleluya. Jesus. Uretse Imana yonyine. Amen, amen, amen. Umutwe w'uyu munsi, umutwe w'ijambo ry'uyu munsi, uravuga ngo ntumenyere Imana, ahubwo iga uburyo bwo gutegereza gutabarwa nayo. Amen. Amen. So do not get used to God. Learn how to wait on His ways because His intervention is about to come. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Iman shineka. Amen. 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 Benedat Iman dukwa kuri kieni Iman shobra Dios. Amen. Amen. Ikintu cyonyine gishobora gutuma tutagera ku by'Imana yaduteganyirije ni ukumenyera. Ushobora kumenyera umuntu ndi iruhande, nkamenyera Olivier, nkamenyera Winnie, kuko ndabona umubiri wabo, ariko ikibarimo sinyibona. Maria na Marta bakoze Ellen. Reka ntabwo turi bujye gusoma kuko ni ijambo rirerire muri Yohani 11 mushobora kuyisoma mugeze mu rugo. Maria na Marta bavaga indimwe na Lazaro. Ibyo tubyemeranyijwe. Amen. Amen. Yes, yes. Lazaro ararwara. Amaze kurwara, Maria yohereza umuntu atigenda ubwire Yesu Kristo aze atabare. Yesu Kristo bamugezeho ngiye ndwara ntabwo ari yo kumwica, niyo guha Imana icyubahiro. Amen. Yesu Kristo yikomereza imirimo ye. Abigishwa bari bahari bati se ibi ngibi ni ibiki, ko dusanzwe tuzi ko uyu muntu arambika ibiganza ku barwayi bagakira biragenda gute. Mu gihe arimo akora imirimo ye akurikije ibyo Data yamubwiye ijambo Imana, niba ari umuntu wari uzi gukurikiza amabwiriza y'Imana ni Yesu. Akomeza akora ibyo agomba gukora. Igihe kiragenda kirenga kugeza igihe ahoraza arembeye arapfa. Muri cya gihe amaze gupfa, Yesu Kristo abwira abigishwa be bati dusubire mu mujyi wa Lazaro yarara. Lazaro yabaga Betani. Hanyuma wakiri mu nzira, Maria aramubwira ati ese ko watinze yuza kuhaba, ntabwo aba yapfuye. Bwira mugenzi wawe ati ntumenyere Imana. Amen, amen, amen. Amen, amen. Kumenyera ni bibi. Kumenyera ni bibi.
narakomeza reka mbahe urugero ruto nahuye narwo mu cyumweru cyashize. Nari ndi kuri autoroute nsanzwe nshaho naciyeho imyaka myinshi, ngiye kuri rotruva, ni rotruva muri ambuteyaje. Ya ambuteyaje ugendera muri 3 km parallel, tugeza naho duparika, nari ndi kumwe na famiye yanjye turaparika. Uribaza kuri muri autoroute ukayishyira muri parking ugategereza iminota 15, iminota 20. Abantu bazi biriya bice bya Toronto, kuva Toronto kugera Cambridge, ubundi iyo uri mugenda ni urugendo rushobora gufata isaha n'iminota 15 o maximum. Twahamaze amasaha 5. Njye nari menyereye guciye muri iyo Toronto, ariko Imana, kuko ari Imana, uwo munsi yavuga iti urategereza aha, uriye nerva, urata umutwe, ariko ntacyo uri buhindureho. Hashize igihe gito nibwo twabashije kubona, dusanga autoroute bayifunze batwohereza mu tuyira dutoya kugira ngo tuze kugaruka kuri autoroute Britannia. Impamvu mvuze ibyo ngibyo ni ukubera yuko nari naramenyereye guca aho ngaho nitegereza, ntazi yuko ibintu bishobora guhinduka. Mariya na Marita ariko byagenze bamenyera ko Yesu Kristo bagendanaga. Bibiliya iratubwira ngo Lazaro yari inshuti ya Yesu. Amen. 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 Ubundi ntabwo inshuti yawe ushobora kukureka, ntishobora kugutererana. Igihe bikomeye ni kubona inshuti, ariko Yesu Kristo aravuga ati ugushaka kwa Data ni kurajya. Ubwo ageze mu nzira, Mariya amubwiye ati iyo uza kuhaba ntabwo aba yapfuye. Undi arakomeza warangiza amubaza aho Marita ari. Marita nawe ngo yasohotse kuko yari ni wa ruri ku kiriyo n'abandi Bayuda ngo barimo baririra uwapfuye ngo arasohoka. Yamubwiye amagambo nk'ayo Mariya yamubwiye ngo iyo uza kuhaba ntabwo aba yapfuye. Kumenyera Imana, turayimenyera mu bintu tukavuga ngo Imana ejo yancishije aha n'uyu munsi niko iri bubigenze. Bwira mugenzi wawe turi ibehe. Imana ni Imana itungurana. Ni Imana itungurana. Bibiliya ituga ngo Yesu yageze hariya Lazaro amaze iminsi 4 mu mva, ngo batangira no guca intege Yesu Kristo bamubwira bati yaranutse. Sinzi niba ibyo byaranutse. Ibyo uri mucamo niba byaranutse ukaba ubona byarakunaniye, tegereza Imana. Tegereza Imana. Ngo Yesu Kristo atubwira ngo ahageze ikintu yakoze ni iki? Yabwiye Data nyirijuru ngo wumvise amagambo yanjye. Abwira Lazaro ati haguruka. Arahaguruka. Amaze guhaguruka byagenze gute? Baramubwira bati mumuhambure. Umuhambure agenda ari muzima. Abakristo turamenyera cyane. Nicyo gituma dutinda ahantu turi. Turamenyera cyane, tukamenyera uko Imana yaje ikadukura mu bibi ko ariko izakomeza gukora. No, ntabwo ariko Imana ikora. Uko Imana ikora ejo n'uko ikora uyu munsi n'uko izakora ejo biratandukanye. Kandi ikintu usuzugura ni uko Imana izaturuka. Ndavuze ngo aha ikintu usuzugura ni we Imana izaturuka. Ntuzarebe mugenzi wawe ngo umusuzugure.
Imana ishobora kumukoresha akakubera umugisha ku buryo utatekereza. Amen. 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 Bene data, ntitukamenyere Imana. Kuko Imana iri hejuru ya byose. Niyo mpamvu ibintu byose ducamo hari aho tugera n'utubaraga n'ubwenge wari ufite ukagira ngo wubwo ubaye ubusa. Icyo ukozeho cyose kigapfa, ugasanga urimo uragenda wubwo mashariye, ukavuga uti ndimo ndasubira inyuma imyaka nk'itanu. Ntabwo urimo usubira inyuma imyaka nk'itanu. Ugushaka kw'Imana ni kurage, kandi Imana ifite aho ireba. Mu mwanya yose aririmbye indirimbo ivuga ngo Imana ireba aho utabona. Imana ireba aho tutabona. Muri 2004 nigaga Niagara, hazambwira bagenzi banjye nigende shaka kuzakora Ottawa. Imibereho itumye njya muri ya. Bira mugenza uti ujye niyo mibereho niyo izo circonstance ni ugushaka kw'Imana. Ngeze muri ya nari naramenye Yesu, nari narakira agakiza nari nkiri mu by'isi. Aho menye Yesu, umukozi w'Imana aza kwigisha aravuga ati, yari umukozi w'Imana uba Detroit yitwa Pastor Wondo, araza kwigisha muri eglise nasengeragamo. Aravuga ati Imana ishobora kuba igufitiye gahunda Ottawa ariko ikagucisha Quebec. Iryo jambo nararifashe ndarigumana, ndavuga ngo arabivuze, ndavuga ngo mvugiye ibintu ndiguma. Imyaka irashira indi irataha. Muri 2007 nkomeza kwiberaho mu buzima bwanjye Montreal, ariko igihe cy'Imana kigeze. Nubwo ntaba muri ville ya Ottawa, ndi muri region ya Ottawa. Imana yari izi igihe bizaba. Hari igihe usaba ikintu Imana wamara kukibagirwa akaba ari bwo ikikuzana. Akaba ari bwo ikikuzana. Ni uko Imana ikora. Ni uko Imana ikora, kubera yuko Imana igendera kuri gahunda zayo. Ntabwo igendera kuri gahunda z'umwana w'umuntu. Niyo mpamvu Imana ivuga iti nimumusabe kandi utegereze. Reka tusome muri Zaburi ya 27 umurongo wa 14 ngo tegereza Uwiteka, komera umutima wawe uhumure, ujye utegereza Uwiteka. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Imana ishaka utegereza nuko ibishaka kugukingira byinshi. Amen, amen. Hallelujah. Nuko ibishaka kugukingira byinshi. Hari histoire bigeze kumbwira y'umuntu wabaga muri Congo. Umunsi umwe yari afite kompanyi yagombaga kujya mu bintu byerekeranye na kompanyi ye, ari bufate indege n'abakozi be bagomba gufata indege. Noneho muri Afurika uko imyanya iba iri limite mu ndege, aravuga ati mugende yewe
nzaza nikurikiyeho abwira abakozi bati mugende jyewe nzaza n'indege ikurikiyeho amen amen abakozi be baragenda bagera iyo bajya nawe igihe cyo kigeze cyo gufata indege iyo ndege yagize accident abantu bose barapfa uribaza ibyo bintu iyo aza kubimenya sinibaza ko yari kubabwira ngo nimugende ngo nanjye nsigare hari igihe imana iducisha mu bintu ugakora ikintu ukaza kwicara nyuma wagitekerezaho ukavuga uti ntabwo yari igihe amen ni uko imana ikora niyo mpamvu ujya ubona imana ikora mu buryo butunguranye ukavuga uti ibi ngibi bigenze gute cyangwa we watangira kubyanariza n'umutwe wawe ugatangira ukavuga ngo bariya ngo barabeshye kubera yuko umutwe wawe udafite kapasite yo kumva ububasha bw'imana uko bungana imana buri gihe ikora ibintu kugira ngo n'umuntu utayizi azavuge ati harimo itandukanyirizo amen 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 ni uko imana ikora kuko imana igiye ikora n'ibyo natwe dukora ntabwo yaba ari imana ntabwo yaba ari imana imana tugomba kuyireka ikaba imana mu gato no mu kanini tukayibaza ikatwereka inzira iyo itweretse inzira itwereka aho duca n'ahari kudutinza ikahigizayo amen bene data dukeneye kwegera imana dukeneye kwegera imana muri yakobo katurebe muri yakobo igice cya kane yakobo igice cya kane umurongo wa munani imana iravuga iti ngo mwege ijambo riravuga riti mwegere imana nayo izabegera amen ngo twegere imana nayo izatwegera tuzayegera gute nidusenga nidusenga ijambo riravuga ngo mwegere imana nayo izabegera yemwe banyabyaha nimukarabe namwe ab'imitima ibiri nimwizere mwiyeze imitima ikintu gishobora gutuma umuntu atakira ibyo imana yamuteganyirije ni uko buri gihe atekereza yuko tujya dutekereza yuko twishoboreye ibintu tukamenyera imana bimwe nababwiye tugitangira ukamenyera ko imana izajyora igura dushaka ko buri gihe imana itubaza ibyo dushaka ntabwo ari twe tugomba ntabwo imana igomba kutubaza kuko yaratugeneye deja hari inzira tugomba gucamo kugira ngo twakire ibyo yaduteganyirije amen imana iravuga iti igihe cyose muzansaba mukansaba n'umutima wanyu muciye muri yesu kirisitu kuko ari we nzira nzabitaho ni ko ijambo ryayo rivuga ikintu tugomba kumenya ni uko tutagomba gucika intege iyo umuntu acitse intege nibwo kwa kundi utangira kumenyera ibintu wari urimo ibyo ibibazo ukabimenyera hari igihe umuntu amenyera ibibazo tukibagirwa ko n'ibisubizo bibaho icyo ni ikibazo cy'umukristo wese tugomba kurambirwa ibibazo tukavuga tuti dutegereje ko uwiteka ahindura ibingibi
Amen. Amen. Kuko Imana ije birahindu. Amen. Imana ije birahindu. Amen. Ntabwo nzi ikikuri ku mutima ariko egera Imana izagutabara. Amen. Hallelujah. Kuko Imana yonyine irabishobora. Hallelujah. Kandi nta gihe igihe cy'Imana igihe Meshak na Abednego bajyaga mu banemeye baca mu itanuru. Bibiliya iratuga ngo ba ngo mu muriro bawongereye inshuro zirindwi. Umwami yarababwiye ati mucane mucane uyu munsi ndabashiririza. Satani ni umubeshyi. Satani ni umubeshyi. Umwami yavuze gutyo atazi yuko Imana yari kumwe n'abayo. Ngo bageze mu muriro ngo bari batatu ariko ngo abantu babonye bane. Amen. Ushobora kuba uri mu bibazo byawe uri umwe ariko igihe kizagera abantu babone babiri. Amen. Uwo wa kabiri azaza guha ibisubizo. Amen. Amen. Haleluya. Ni uko Imana ikora. Daniyeli bamuroha mu rwobo. Bamuroshye mu rwobo, umwami azi yuko ngo yari azi yuko intare zimumira bunguri. Ariko ngo zamubereye ingabo. Nta wundi muntu wigeze arindwa n'intare uretse Daniyeli. Ngo yarasinziriye zimuri iruhande. Amen. Igihe Daniel yari mu rwobo ntabwo yigeze atekereza ko ubuzima bwe yari kujya muri urwo rwobo. Ariko Bibiliya iratubwira ngo baramubwiye ngo asenge ibigirwamana. Arangara atsimbarara avuga ati ya Mana namenye nimushaka munyice. Hari abantu benshi bari bari aho bari bazi yuko Daniyeli ibye birangiye. Kuko bajyaga babona uko intare zirya abantu. Ariko Imana yari iri kumwe nawe ngo. Ikintu cyiza cyane nkunda ni uko umwami ngo aje mu gitondo ngo aje kure ngo wese yabonye ngo wese ngo ya Mana yaba yakurinze. Kuki atavuze se ngo mbese ngo ya Mana yaba yakuretse. Yari ibizi yuko hari igihe Satani avugishwa. Hari igihe Satani avugishwa. Kuko Imana yamanutse ibintu byose birahinduka. Daniyeli yaraye yimereye neza ubuzima burakomeza ariko ngo Satani abo yakoresheje ngo babashyizemo. Bibiliya tuvuga ngo n'abana n'abagore babo n'abagabo ngo intare zabasamiye bakiri mu kirere. Nuko umwana Satani uri mu kurwanya ni ko Imana izamugira. Amen. Kuri iyi si turiho umwana Satani ashobora kuza mu buryo bwinshi. Ashobora kuza ari indwara, ashobora kuza ari mu bukene, ashobora kuza ari mu buryo butandukanye bwinshi. Ariko iyo Imana igiye kumuhindura imugira ubusa. Amen, amen. Oh, hallelujah. Imugira ubusa. Wa musozi wari uri imbere ugasanga ubaye ikibaya. Bene data ntitumenyere Imana kuko Imana izajya itunezeza mu buryo butandukanye. Yosafati yarasenze avuga ngo Mana dutabara. Ashobora kuba yaratekerezaga ko Imana iri bukore ku bandi bami ikamwohereza abasirikare ngo ijambo rimanukira ku muntu
ngo aramubwira ati nimutinye mutuze ngo bageze mu kibaya ngo ikintu Imana yababwiye ni iki ngo bashyireho indirimbo hari igiye gusenga kwawe kugomba guhindukamo indirimbo tukareka ya magambo tubwira Imana ntabwo ariko twese tuzi Imana ntabwo yahaye impano yo kuririmba abantu bose benshi muri twe ntituzi kuririmba ariko Imana ikeneye ko uyiririmbira mu ijwi yaguhaye Amen. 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 Ngo baririmbye ngo abanzi babo bageze igihe bicana ubwabo. Hari igihe umuntu azaka gukandagira akagucisha mu bintu akagukandagira akakwereka yuko uri ubusa nko mu kazi. Tuzi. Imana niyo yonyine ishobora kuguhorera. Mwebwe ntabwo bijya bibaho birashoboka ko bitabaho twebwe tubicamo ndabizi ibyo bintu hari igihe umuntu ugira ngo bamugutumye ntabwo aba ari we ni umwuka mubi ni umudayimoni muri amen niyo mpamvu tugomba gushishoza tukavuga tuti uyu muntu niba yari mwiza ejo imunsi akaba yahindutse hari ikintu kirimo kimukorera aho tugomba kwitonde niyo mpamvu iyo dushatse kwirwanirira ukarwana mu buryo bibiliya tuvuga ngo abo turwana nabo si abantu bo mu nyama n'amaraso ariko ni mu mwuka intambara yose ifite aho igomba kurwanira ubwo hari intambara tugomba kurwana dupfuka imana yonyine ikagenda kuri wa muntu ikavuga iti igihe cyawe kirarangiye reka ibintu bihinduke ni uko imana ikora amen imana ikora uburyo butandukanye niyo mpamvu yuko bibiliya itubwira ngo na Yesu Kristo baramutoteje natwe bazadutoteza ariko ikintu dutegereza Imana nidutegereza Imana bamwe badutotezaga umunsi umwe tuzabyuka tubabure amen ibyagutotezaga umunsi umwe uzabyuka ubibure Amen. Ishobora kuba ari indwara umunsi umwe uzabyuka wumve wakize iba ari ideni umunsi umwe ushobora kubyuka rikaba ryishyuka amen imana reka ikore mu buryo bwayo kandi ikoreshe uwo ishaka gukoresha ikibazo ni uko twebwe turebera mu yariya za mbaraga z'inyama n'amaraso tugashaka kurimita yuko umwuka wera akora icyo ni cyo kibazo amen bene data ntitumenyere imana ahubwo reka tumenye uko imana igomba kudutabara uburyo butandukanye izatwereka yuko yari ifite gahunda mu gihe cyayo dusome muri Deuteronome igice cya 20 mu gutegeka kwa kabiri ndasoma mu izina rya Yesu igice cya 20 kuva ku murongo wa mbere ngo nutabara kurwanya ababisha bawe ukabona amafarashi n'amagare n'abantu babaruta ubwinshi ntuzabatinye kuko uri kumwe n'Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa kandi nimwigira hafi y'intambara umutambyi azigire hafi y'abantu be
azigire hafi y'abantu ababwira ati nimwumve basirayeli uyu munsi mwigiye hafi y'ababisha murwanya imitima yanyu ntiicogore nimutinye nimuhinde umushyitsi nimubakukire imitima kuko Uwiteka Imana yanyu ariyo ijyana namwe ngo ibarwanire n'ababisha banyu ibakize amen iri ni ijambo ry'Imana amen amen ngo Imana irabizi yuko duhora turwana ku buzima bwa buri munsi ubuzima bwo ku isi n'ubworo umuntu arwana ariko tugomba kurwana turi kumwe nayo kuko nitwa turi kumwe nayo tuzi neza yuko imbaraga zayo ziri hejuru y'izindi ngo ubarimo arusha ingufu y'uri mu isi uwo ni inde ni Yesu ni umwuka wera hari igihe ibintu bizahinduka dushakisha Imana bigikunda Bibiliya iratubwira ngo hari igihe umuntu azashaka gusenga biburi kuko igihe kizaba cyararanye dushakisha Imana bigikunda tuyishyire mu byacu byose nituyibwire ngo ahangaha urumva rero ngo akangaha ngo iyi ni aferi yanjye ntuzayikoreho reka Imana ibe Imana mu bintu byose tuyizere kuko ibyo ifite birenze ibyo twebwe tubona n'amaso Imana ishimwe cyane nta muntu wizeye Imana ujya ukorwa n'ikimwaro nta muntu wizeye Imana ujya ukorwa n'ikimwaro bishobora gutinda ariko bizasohora bishobora gutinda ariko bizasohora niba Imana itarabeshye mu gihe cyaba Moyize nibeshye mu gihe cyaba Kalebu ni ukubera iki yatangira ubungubuzi niba Imana yarabanye nawe ejo hashize ikagucisha muri bya bindi bikomeye warangiza ukibagirwa ikibazo cy'abantu turibagirwa mu kinyarwanda baravuga ngo tugira umurengwe turarembye turibagirwa hari igihe Imana igucisha mu bintu mu gihe irimo ibigucishamo ukayiha amapromesi menshi cyane ariko wamara kubisohokamo ntureba n'inyuma wamara kubisohokamo ukagira ngo niwe wari ukomeye nicyo kibazo cy'abantu tugiye twibuka yuko ibihe byose twaciyemo bikomeye atari twebwe twabashije kubikora ubwacu ahubwo hari umuntu twari turi kumwe wari umudukoreramo kandi umuntu ari capable yo gukora n'ibindi ahubwo twanesha hari intambara nyinshi twajya tunesha ntituzimaremo igihe tuzimaramo ikibazo cyacu turibagirwa tugakura amaso ku wadushoboje tugatangira gushyira amaso ku byo yaduhaye kandi ari Imana ngo umubumbyi w'inkono ni we uyiha foru ntabwo ari inkono imuha imubwira iti mbumba gutya ntabwo ariko bimeze umuntu wese umwubatsi ni we ukora plan agakora plan y'imodoka bagiye gukora ntabwo imodoka ibwira uwayikoze ngo ahangaha wari gushyiraho retrovisor imeze gutya kubera iki se Imana niyo yaturemye izi ibintu byinshi dukeneye pasiteri ajya avuga ngo hari igihe ngo imigisha izajya igenda idukurikira nibyo hari igihe ubona ikintu utakivunikiye
iyo urwo ni rwo rugero naguha. Amen. Hari igihe umuntu ashobora kuza akagugura kafe setu ntagusabe ngo ushyireho dedora akayikugurira kandi wari uyikeneye ukibagirwa no kubwira Imana uti Mana urakoze kuri aka gakawa. Amen. Reka mbabwire isitori. Nigeze umunsi umwe nari afite amafaranga atanu muri mu mufuka wanjye atarengaho isenti na rimwe atavaho n'irindi. Ngiye kureba nari bufate otobisi ngiye kureba nsanga nta na eshanje nakoresheje ni inote ya 5 dolari. Ubwo ngubwo ngenda nivugisha. Ubu ngubu ngiye kuyashyiramo atanu kandi nari nkeneye ibiceri bisaguka nkaza kubigura kafe. Uraseka wowe. Bijya bibaho. Bijya bibaho. Ubwo ndagenda ngeze kuri area autobisi umuntu umwe tuziranye mbona imodoka irahagaze ati ngo lift. Imana ishimwe cyane. Amalift arangije turi mu modoka arambwira ati ngiye muri iyi nzira sindi bubashe kukugeza ku kazi ariko ndakugeza aha ngaha uze gufata bisi. Ok nta kibazo ku mutima ndavuga ni Mana ushimwe kuko nahangaha sinazi ko ndi kwagera. Burya Imana bene data iyo Imana yatangiye ikintu irakirangiza. Iyo Imana yatangiye ikintu irakirangiza. Haleluya. Ndagenda mva mu modoka ye ngiye gufata iyindi otobisi ninjira muri otobisi ntabwo nari navunjishije nari kongera nkayatanga ayo mafaranga nyinjira muri otobisi nkuramo iyo note y'atanu ngiye kuyishyiramo umugore wari utwaye aravuga ati no ati ntuyashyire atari nta mafaranga menshi. Imana ishimwe cyane. Amen. Yavuze gutyo naravuze ni iyi ni Imana koko. Nagiye ku kazi nshimira Imana. Hari igihe umuntu ashobora kukubwira ibintu ukabisaba ukavuga uti ntuvuge uti ayo mafaranga atanu ashobora kuba ari menshi. Hari igihe krizi gukubita ugasigara urebana n'ibibazo kumwe na wahoze mvuga. Ubwo ariko aho nshaka kubabwira ko Imana iyo yatangiye ikintu ikirangiza. Naragiye ngera ku kazi uwo munsi nsanga hari ibirenze kafe. Na kafe yari ihari ukiyongeza ukongera ugashyiraho navuga ati Imana yatubura. Bene data Imana ikora ibintu bitangaje. Bikora ibintu bitangaje. Akantu gato cyane tugiye tubona utuntu utwo ni utuntu duto ako nako nibutse. Ibyo Imana ikora ni byinshi. Buri muntu wese uri hano afite agiye hano wavuga nk'ibintu ijana. Kuko buri gihe Imana iriyerekana ahantu hose. Ntabwo ari watwara imodoka ngo urushinge rube ruje agatara kake ukora ibirometero birenze ibyo wagombaga gukora. Ntabwo bigeho. Amen.
ibyo ngibyo nabone nabitegwe ariko nzi yuko ubwo Imana Imana hari ahantu ivuga iti ngira ngo nkwereke ko ari njyewe ubikontorora byose. Amen. Hari ahantu Imana igira ko ngiye kukwereka ko na gatoya ari njyewe ugakontorora. Amen. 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 Nuko Imana ikora. Nuko Imana ikora. Ntitukajye twumva yuko Imana buri gihe ikora ibintu biri hejuru cyane. Byose ni ibyayo. Haleluya. Byose ni ibyayo. Udakuyemo n'akantu na kamwe. Byose ni ibyayo. Byose ni ibyayo kubera yuko izi ngo ibintu byose gahunda za yaguteganyirije ku buzima bwawe ngo yaziteguye utaranavuka. Niyo mpamvu n'utwo tudetaye duto izi kabyivangamo. Yabyivangamo ukabona ibintu birahindutse. Ariko kubera yuko yaduhaye ubwenge, ubwenge Imana yaduhaye ni ubwenge bw'ikintu kimwe gusa. Gutandukanya ikibi n'icyiza. Amen. Nibwo bwenge umwana w'umuntu yagombye gukoresha. Nta kindi ibyo bibiri gusa. Gutandukanya ukareba iki ni cyiza, iki ni kibi. Ni icyo twagombye gukora gusa. Ibintu ukavuga uti, Mana ndabyutse uyu munsi nyereka uko bigenda. Haleluya, haleluya. Yes, amen. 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 Nuko Imana ikora. Ariko twebwe kubera yuko dushaka gukoresha ubwenge tukibagirwa no gutandukanya cya kibi n'icyiza. Amen. Ukajya kureba ukabona ikibi wakibonyemo icyiza ukabuguye mu cyaha. Ngo kandi ngo iyo uguye mu cyaha uba wigiye kure y'Imana. Ugasanga ugiye muri wa mwijima. Urumuri ugasanga urwigijeyo. Ubwenge bwacu ni ubwo gutandukanya ikibi n'icyiza gusa. Ahasigaye ukareka Imana ikavuga iti reka nkugende imbere. Mbese Imana yayoboje abantu inyenyeri. Ngo inyenyeri yo mu ruturuturu niyo yagiye imbere y'abantu kugira ngo yerekane. Inyenyeri ikajya imbere y'abantu ikabayobora. Inyenyeri iri mu ijuru wowe uri hasi ku isi ikakugenda ikakuvana hano ikakujyana Kariga ugenda abantu bakira nta ndege z'abagabo. Inyenyeri babwira muca bakagera iyo bajya. Abagiye kureba aho Yesu Kristo yari yavukiye byageze gute? Bagezeyo gute? Hari umuntu wababwiye ngo bajye ka GPS no ntayo barafite niyo baza kwigira yari kunanirwa. Ariko Imana yonyine hari ahantu ikugeza ikavuga iti ngiye gukontorora ibyawe byose n'ikizashaka kugufasha nzakigizayo. Ikabyigizayo byose kugira ngo yo yonyine ihabwe icyubahiro. Imana ibagirire neza. Amen.